kurikirana makuru mu Kinyarwanda kuri radio Rumuri. Radio Rumuri. Amakuru avimpande nyezisi yose. Amakuru acukumbuye. Amakuru yuzuye ubusesenguzi. Hahandi wayasanguretse kuri radio Rumuri. Radio Rumuri. Kongye kubasuhuza mwese nshuti bakunzi ba radio y'urumuri turabashimira ko muri benshi muri gahunda zinyuranye uyu ni umwanya w'amakuru mu Kinyarwanda. Iyi ni radio y'inama mpuzabikorwa ya Societe Civile Nyarwanda CCCR. Turi kuwa gatanu tariki ya 28 Gashyantare umwaka w'2020 tubahaye ikaze bari mu Rwanda n'abari hirya no hino ku isi. Mu bakuru uyu munsi nta kuntu tutagaruka kwitabaruka rya Kizito Mihigo. Abantu bakomeje kugaruka ku mico n'ibikorwa by'indashyikirwa ndetse bakavuga ko ibyiza byamuranze bikwiye kubera abantu urugero. Hagati aho bitewe n'uko hari byashinjwaga n'ubutegetsi, bamwe mu babwibonamo ntibamucira kandi urutega. Maître Antoinette Mukamusoni wari umwunganizi wa Kizito Mihigo yumvikanye mu kiganiro uyu munsi mu Rwanda kuri mikoro y'ikinyamakuru cyitwa Umuryango, ahishura bimwe mu byo yavuganye na nyakwigendera kuri dosiye y'urubanza rwari rumutegereje. Ibi hari impuguke mu mategeko zibifata nko gutandukira no kurenga ku mahame agenga uyu mwuga. Maître Joseph Chikuru Mwanamayi aragira icyo abitubwiraho birambuye. Urukiko rukuru rwa Uganda rwongeye gusaba inzego zishinzwe umutekano gusobanura bitomoye niba zifite cyangwa zidafite Ben Rutabana umaze amezi atanu umuryango utazi aho aherereye ukawumuheruka i Kampala muri Nzeri umwaka ushize. Mu kanya turumva icyo avoka wa Ben Rutabana Maître Dr David Mushabe yatangarije kuri mikro ya mugenzi wacu Rubens Mukunzi kuri iki kibazo gikomeje kuba gatera nzamba. Mu Rwanda kandi kuri uyu wa gatanu nibwo habaye umuhango wirahira ku binjiye muri guverinoma cyangwa bahinduriwe imirimo bashyirwa mu buyobozi bukuru bwa za minisiteri. Mukomeze kuba hafi mu kanya n'amakuru ku buryo burambuye. Kuri mikro ndi Jean Claude Murindahabi hani pari muri studio ya kane ya Radio Rumuri. Naho ibiganiro by'uyu munsi no gukoresha ikoranabuhanga ngo mubashe kumva Radio Rumuri ni mu maboko ya Aloise Simpunga muri studio ya mbere ku cyicaro gikuru cya Radio Rumuri mu Bubiligi. Nkuko nabibabwiraga mu ntangiriro, mu makuru y'uyu munsi nta kuntu tutagaruka kwitabaruka rya Kizito Mihigo. Abantu bakomeje kugaruka ku mico n'ibikorwa by'indashyikirwa byamuranze. Nubwo yatabarutse afite imyaka 38 gusa, ariko hari abasanga yari amaze gukora byinshi byaba umusemburo wo kubana neza kw'Abanyarwanda. Hagati aho kandi bitewe n'uko hari ibyo yashinjwaga n'ubutegetsi, bamwe mu babwibonamo ntibamucira kandi urutega. Urugero ruri kuvugwaho muri aya masaha iruka n'urw'umwanditsi w'ibitabo Yolanda Mukagasana wasohoye inyandiko benshi bafashe nk'agashinyaguro, kuko mu gihe abandi bafata Kizito Mihigo nk'uwaranzwe n'ibikorwa byo kwigisha amahoro, urukundo, ubwiyunge n'indi mico myiza, waramushinje ibikorwa abamuzi basanga bitamusa. Padiri Thomas Nahimana. Iyo nkuru nayisomye y'uwo mudamu witwa Yolanda Mukagasana, ubundi hari umudamu nigeze kumva nakeka ko ari umudamu wiyubashye, cyakora byanditse mu Gifaransa cyiza. Arashishimuye uko yahuye na Kizito, uko bavuganye mu Bubiligi, noneho aza kuvuga uko yasubiye mu Rwanda ngo Kizito aba ari we wenyine umuherekeza ku kibuga cy'indege za Ventema. Ngo nyuma ngo ariko ngo Kizito ngo yaje kugaruka ngo amaze guhimba iriya ndirimbo igisobanuro cy'urupfu, ngo uyu mudamu ngo amuhamagara ngo amubaza ngo kuki ngo yagiye ngo muri negationisme, ngo Kizito ngo buri gisubizo ukuntu yabivuze ngo minsi mikeya ngo baramufashe, wumvise aho gashobora kuba ari mu bamugambaniye kugira ngo afatwe, nibyo yasobanuraga. Ariko ibyo simbitinda, ari iby'ubugambanyi, wamwiciye turamuzi, ntabwo tujya kubishyira kuri Mukagasana Yolanda. Icyo nabonye kwa Mukagasana cyasize gitumye numva neza icyo Kizito yazize. Mukagasana ni umuntu wifitiye ibitekerezo bidahanitse cyane, ubwo nanze kubisebya nta nubwo mbisebya, ariko umuntu yanavuga uko biri. Icyakora we afite ukuntu ubwonko bwe bukora, ukuri aho kugarukira kwe ni uko nta kindi cyabaye uretse ideoloji ya FPR na Paul Kagame, Imana ye ntaho igarukira. Noneho rero iyo ubonye umuntu nk'uwo agiye gucira urubanza umuntu w'umunyabwenge nka Kizito, erega Kizito ntabwo baramenya ibye, ntibaramenya ibye. Kizito ni umunyabwenge, ibyo Yolanda arimo ari kuvuga ngo yashaka kugira Kizito inama, Kizito ntabyumve ngo atereriye aramureka
niko gushaka kudahisha inyanja akayiko urya ubwenge bwe bungana nakayiko imbere y'ubwenge bw'inyanja bwa Kizito. Kizito ufite ubwenge burenze igihugu burebe igihugu cyose ndetse ukagera no mu mahanga. Kizito ntago bigeze bamumenya, ntibigeze bamenya uko ateye, ntibigeze bamenya ubwenge afite, ntibigeze bamenya umutima wa kimuntu afite, abarusha ubumuntu karijana. Yubonye rura mudamu ngo agiye kumugira inama, ngo agiye kumucunaguza, ngo yakoraga des imbécilités. Kizito rero yari babantu badakunze kuboneka, yari babantu badakunze kuboneka ndakubwira ibintu nka bine cyangwa bitanu by'uko Kizito ateye. Nkeka ko ari nayo mpamvu y'urupfu rwe mu by'ukuri, kubera ko batarigeze bamwumva. Kizito ari umuntu w'umunyabwenge, umunyabwenge natirere, ntabwo yize teolojia nkanjye, ntize filozofi nkanjye, ariko yavuga nsanga yarabyumvise kundusha kure. Kandi namaze imyaka myinshi mbyiga ngiye mu ishuri muri kaminuza, watageze atize nkanjye, ariko ibyerekeye ubumenyi arabizi, cyane cyane ubumenyi bwerekeye umuntu n'iyobokamana. Noneho Kizito mu miterere muri kamere ye akaba wa muntu, navuga ngo ni abantu badakunze kuboneka bafite ambisiyo. Ambisiyo ni ukuvuga ufite ikintu ashaka kugeraho, kandi yamara kuba azi ikintu ashaka kugeraho akihi imbaraga zose kugira ngo akigereho, kandi ntakigereho amwakiye akagigeraho buryo ashaka kuba uwa mbere. Aho nahise numva ingorane ashobora kugera koko muri FPR, umuntu ushaka kureyishyiza, ushaka kuba uwa mbere ahita ahinduka ikibazo, kereka yemeye kuba umugaragu wa FPR. Iyo niyo ngingo ye ya kabiri. Kizito yari wa muntu utarya ruswa, utemera ruswa. Ni ukuvuga ko niba yemera ikintu, niba yakibonye ko gifite akamaro, ntawe uri bumuhagarike. Ibyo ni abantu bateye gutyo, abandi batabazi cyangwa se bafite ubwenge bungana n'ubwa Yolanda bavuga ko biyemera. Nuze batiyemeye bakwiyemera, washaka kumugira utunama tw'utunusu akakwihorera. Akoroka Kizito we yanacishaga make, yarakwihoreraga yumubwiraga ubusa, akakwihorera niturije akigenda. Yari intama, niyo mpamvu abantu benshi bamubonye bakanabimukundira. Maître Antoinette Mukamusoni wari umwunganizi wa Kizito Mihigo yumvikanye mu kiganiro uyu munsi mu Rwanda kuri mikoro y'ikinyamakuru Umuryango, ayishura bimwe mu byo yavuganye na nyakwigendera kuri dosiye y'urubanza rwari rumutegereje. Ibi hari impuguke mu mategeko zibifata nko gutandukira cyane no kurenga ku mahame agenga uyu mwuga w'abunganizi. Maître Joseph Chikuru Mwanamayi tumaze kuganira mu kanya ari mu gihugu cy'Ububiligi. Nanjye nabisomye gutyo ku mbuga nkoranyambaga ndetse n'ikiganiro yahaye mugenzi wanjye Maître Mukamusoni Antoinette yahaye abanyamakuru bo mu Rwanda. Nagikurikiranye nacyo nacyumvise ndakirangiza, ariko nagahoma munwa nge byambabaje ku buryo nanjye ubwanjye nsanzwe muzi turanavugana, nsanzwe muzi n'iwacu cyangugu rwose ntabwo nabihisha, ariko ukuntu yitwaye nabigaye mu buryo bwa kinyamwuga. Ikintu cya mbere, nta munyamategeko nta mwavoka ugomba kujya kuvuga iby'umukiriya we yamubwiye urubanza rutaragezwa mu rukiko, yenda anabisabwa n'umucamanza cyangwa se urubanza rurimo ruburanishwa mu rukiko biri no mu nzego za polisi ziri mu nzego z'ubushinjacyaha, nta kigomba gutangazwa ku karubanza. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri noneho cyambabazi cyananshinguye, nuko kumva ko umukiriya we yitabye Imana ibyo yaba yaravuze byose, azi ko hari amashubi ye nawe kandi arebwa n'urwo rubanza rwe, ni ukuvuga ko arimo gutanga nk'ubuhamya ashinja abo bandi n'ubwo se atababuranira. Iryo ni ikosa rikomeye mu kinyamwuga cy'ubwavoka, ni ikosa ku buryo ahubwo n'umukuru w'urugaga batoniye Maître Kavaruganda Julien yagombye no kumufatira ibyemezo. Inama y'urugaga yagombye guterana ikamufatira ibyemezo. Niyo yari kuba ari dosiye y'umuntu ku giti cye ari Kizito wenyine cyangwa se undi muburanyi we, nabwo ntago byemewe. Hari igihe giteganywa nibura dosiye imaze amezi atandatu irangijwe, donc irangijwe burundu aho wabivuga, kuko ni urubanza rwaraciwe harafatwa icyemezo avoka yabivuga. Ibyo ntabivuga, ariko mu gihe urubanza rutaracibwa burundu, mu gihe urubanza rutaragezwa mu rukiko, mu gihe urubanza rukiri
munzego ziperereza ariko ubugenza cyaha no munzego zikurikirana rubanza zikurikirana cyaha ari zo gushinja cyaha ntabwo yemerewe na rimwe kuvuga amabanga yo mu kazi ku karubanda iyo umuntu abinyuzeho hari amategeko abagenga ateganya yuko umuntu ashobora kuba yabihanirwa mu buhe buryo yego ni mu rwego rwa discipline ibyo twita amategeko ya deontologie professionnelle ubwo no mu kirwana navuga yuko na amategeko agenga imyitwarire y'abavoka icyo giye umuntu abirenzeho nico twita manquement professionnel agomba kubikurikiranwa ku rwego rwa kinyamwuga ni inama y'urugaga batoniye niwe ufungura dossier y'icyo kirego cyo kuba atubahirije inshingano z'umwavoka ndagira ngo ngushimire cyane maître Joseph Cikuru Mwanamayi wakoze cyane twaganira kuri mu Bubiligi tukwifurije ibihe byiza yego namwe mugire ibihe byiza mukomeje kumva radio rumuri iyo munyuze ku rubuga rwa internet muyumvira kuri www.ssssrinfo.com/radio.com cyangwa www.radio.com/ekute.gatambitse ssssrinfo radio rumuri mushobora no kuyikurikira ku rubuga rwayo rwa Facebook ndetse na YouTube urukiko rukuru rwa Uganda rwongeye gusaba inzego zishinzwe umutekano gusobanura bitomoye niba zifite cyangwa zidafite Ben Rutabana kuwa kane muri rukiko imbere y'umucamanza Esther Namboyo abahagarariye urwego rushinzwe iperereza mu rwego rw'igisirikare n'abahagarariye urwego rw'iperereza mu gipolisi batangaje ko batazi Ben Rutabana ko ntawe rero bafite umucamanza yongeye gusaba izi nzego gufata icyumweru zikongera zigacukumbura zikazana umwanzuro utomoye uretse izi nzego kandi uyu mucamanza yasabye n'izindi nzego zishinzwe umutekano ko bitarenze ku itariki ya gatanu z'ukwezi kwa gatatu ni ukuvuga kuwa kane w'icyumweru gitaha zizamugezaho ibisobanuro birambuye kuri iki kibazo cya Ben Rutabana ni ukuvuga kugaragaza niba zimufite cyangwa zitamufite Ben Rutabana amaze amezi asaga atanu umuryango utazi aherereye ukawumuheruka ubwo yari ageze i Kampala muri Nzeri umwaka ushize mu kanya gashize avoka wa Ben Rutabana Maître Dr David Mushabe amaze gutangariza mugenzi wacu Rubens Mukunzi kuri iki kibazo gikomeje kuba gatera nzamba Rubens murakoze cyane David Mushabe kutwemerera kuvugana na radio urumuri nagira ngo mpere kuri iki kibazo mbabaze uko ku munsi w'ejo byagenze mu rukiko igihe mwaburaniraga Benjamin Rutabana. Well, I had secured a court order known as the writ of habeas corpus, which was commanding government agencies to produce Ben Rutabana to court. Nabonye ibyemezo bivuye mu rukiko bisaba inzego zimwe za leta gutanga Ben Rutabana akagera imbere y'ubutabera bagasobanura impamvu batamugejeje mu rukiko ngo bamushinje ibyaha bamurega cyangwa se bamurekure. Inzego za leta rero zabonye izo mpapuro zibisaba hanyuma uhagarariye umushinjacyaha mukuru yaje mu rukiko azanye amabaruwa abirasubiza kuri iki kibazo imwe iva mu biro by'ubugenzacyaha bavuze ko batamuzi ndetse ko atigeze afungirwa. They say they don't know him, they have never held him, he's not in their custody. Another one was from the League Office of Uganda People Defense Forces, that is UPDF. Iyindi yavaga mu nzego za gisirikare za UPDF nabo bavugaga ko batamufite ndetse atigeze afungirwa. Hanyuma yewe nshimangira ko izi mpapuro zashyizweho kugira ngo CMI inzego zishinzwe umutekano imbere mu gihugu ndetse n'iza polisi ndetse n'izindi nzego ku bugenzacyaha. Hanyuma nshimangira ko izo nzego zose zitagomba guceceka zigomba kwandika zigasobanura neza iby'iki kibazo. Inspector General Police. Yes. And the Chief of the CID Directorate, Criminal Investigations Directorate. And I insisted that all those departments had to write and explain to court instead of keeping quiet. So the judge extended the order
Hanyuma umucamanza yasabye byihutirwa izo nzego kwandikira urukiko basobanura ko bafite Ben Rutabana cyangwa se ko batamufite. Uko rero niko byarangiye, hanyuma urubanza rwimurirwa ku itariki 5 z'uku kwezi kwa gatatu ni kwa kane w'icyumweru gitaha. Bivuga ko tuzasubirayo kuri uwo munsi tukumva icyo izo nzego zibisobanura. And we are going back there to see what is the response of all those agencies. None mwaba mufite amakuru afatika avuga ko Ben Rutabana yafungiwe muri Uganda? Those are the reports I got and the people who gave me legal instructions. Nibyo izo nizo raporo mpabwe n'abantu bagiye bakurikirana iby'iki kibazo ko yageziye i Bugande hari mu kwezi kwa munani na ku kwa cyenda. Hanyuma ibigaragaza ko yinjiye muri Uganda bikaba biri mu nzego z'abinjira n'abasohoka ku kibuga cy'indege cya Uganda no muri computer zabo, ariko nta cyemezo na kimwe kigaragaza ko yaba yararenze umupaka wa Uganda cyangwa se akoresheje ikibuga cy'indege. Hanyuma ababashije kuvugana nawe bwa nyuma bakemeza ko yari muri Uganda, bivuga ko yaburiye muri Uganda. So he disappeared in Uganda. Ese mwebwe mwaba mwarakoze iperereza ryanyu bwite kugira ngo mumenye niba Ben Rutabana yaba yaragiye mu bindi bihugu bihana imbibi na Uganda, mu Rwanda, Kenya, Tanzania cyangwa ahandi? There are people who carried out investigations and they hari ababikozaho iperereza banzanira amakuru, ariko ntabwo nemerewe kuba natanga ayo makuru kuri uwo ari we wese kuko byateza ikibazo mu rubanza. Ese ko muburanira Ben Rutabana akaba ari umurwanashyaka w'ishyaka RNC, ese RNC yaba irajwe ishinga n'ikibazo cya Ben Rutabana? I have no idea. I don't have contacts with the RNC and I don't know whether or not Benjamin Rutabana was a member of RNC. Yewe ntacyo nabimenyaho, ntabwo mvugana n'abo muri RNC. Nta nubwo nzi niba Ben Rutabana yari umuyoboke wa RNC, kuko bibaye ari byo ibyo nabikoresha mu kumuburanira. Icyo nzi nuko ari umuntu ufite ubwenegihugu bw'Ubufaransa, akaba yaravukiye mu Rwanda, akaba yarafungiwe hano muri Uganda, tukaba rero tugerageza kumugeza imbere y'ubutabera niba hari ibyo ashinjwa aho kugira ngo bakomeze kumuhishahisha. Gose jyewe nta nubwo ibya RNC bindeba. Even me, I'm not. I don't want even to know what goes on with the RNC. None mu cyumweru gitaha ubwo muzongera gusubira mu rukiko, mwizeye ko bizagenda gute? Niki muteganya? Yeah, it is likely I will get more information and better information. But if all the agencies deny, nibyo nizeye ko nzabona amakuru kandi nkabona amakuru nyayo. Ariko izo nzego nizihakana zigatemba ko zitamufite, urubanza ruzaba rurangiriye aho. Ikizaba gisigaye ni ugukoresha ubushake bwa politiki kugira ngo izo nzego zikemure icyo kibazo, naho jyewe akazi kanjye kazaba karangiriye aho. But me, my work would end there. None David Mushabe uburanira Benjamin Rutabana, ubu ni iki mwabwira bamwe mu nshuti ndetse na mu muryango wa Rutabana bamwe batekerezaga ko yaba yarijwe? They should not lose hope until when we are... Ntabwo bagombye gutakaza icyizere mu gihe cyose tukigerageza ibishoboka. All the options. Mu Rwanda kandi kuri uyu wa gatanu nibwo habaye umuhango wirahira ku binjiye muri guverinoma cyangwa bahinduriye imirimo bashyirwa mu buyobozi bukuru bwa za ministeri. Dr. Daniel Ngamije niwe ministre mushya w'ubuzima, Dr. Valentine Uwamariya ministre w'uburezi, Dr. Jeannette Bayisenge ministre w'uburinganire iterambere ry'umuryango, Madame Ines Mpambara ministre ushinzwe imirimo y'inama y'abaministre, Madame Marie-Solange Kayisire, ministre ushinzwe ibikorwa by'ubutabazi abanyamabanga ba leta, Madame Sorina Nyirahabimana umunyamabanga wa leta muri ministeri y'ubutabera ushinzwe ibyerekeye itegeko nshinga n'andi mategeko, Bwana Richard Dushabe umunyamabanga wa leta muri ministeri y'imari n'igenamugambi, naho Lieutenant Colonel Dr. Tarsis Mpunga umunyamabanga wa leta muri ministeri y'ubuzima
ushinzwe ubuvuzi bw'ibanze bwana Gaspar Twagirayezu umunyamabanga wa leta muri ministeri y'uburezi ushinzwe amashuri abanza n'ayisumbuye na madame Claudette Irere umunyamabanga wa leta muri ministeri y'uburezi ushinzwe ikoranabuhanga imyuga n'ubumenyi ngiro muri uyu muhango wo kurahira Paul Kagame yagize ati no ku bahinduriwe imirimo cyangwa bavuye ku mirimo ubwo birumvikana hari impamvu ebyiri impamvu ya mbere guhindurirwa imirimo ntabwo ari ukugawa ibyo wakoraga ahubwo muri rusange ibintu iyo bigenda bihinduka biba bigamije kugira ngo turusheho kuba twajyana n'igihe cyangwa twakora ibyo dukora mu buryo bundi cyangwa ariko byose bigamije gutera imbere hari n'abava ku mirimo noneho ibyo birumvikana biterwa n'inshingano baba bataruje neza ngirango tubivuze kenshi hano abantu iyo bakoze neza ibyo bashinzwe birumvikana ndetse bakwiriye kwishima ariko bakwiriye no kuba bashimwa kubera ko bujuje inshingano uko bikwiye abatujuje inshingano nabo uko bikwiye kuba bagaba nta gitangaza niko bikwiye kuba bimeze twese ibyo dukora kugira ngo buriya n'uwikorera nawe afite inshingano yo kwikorera aganisha mu nzira nziza kugira ngo ibyo akora bimugirire inyungu ariko icyo gihe buriya nta nyungu ibaho ku muntu ibyo avanyemo inyungu byashingiye ku kugirira abandi nabi ntabwo bishoboka ushobora kunguka aho abandi bahomba cyangwa se inyungu wabonye ikaba ikomoka ko kuko wagiriye abantu nabi iyo ntabwo ari inyungu rero ndibwira ko biraruhanya nanone ntabwo bikorwa nk'uko byumvikana ubundi kumvikana byoroshye ariko iyo bigeze mu bikorwa niho bitugora ariko iteka twasaba abantu ko twese twagerageza guhora dushaka gukora neza imirimo dushinzwe bityo bikatugirira inyungu ariko bikagirira n'abandi inyungu cyane cyane abo dushinzwe kuba tuyobora mu ndahiro ngize ngira ngo hari ubwo abantu bavuga babinyura hejuru ntibumve neza ni n'amagambo bariho basubiramo cyangwa basoma kiriya bakubwira ngo ntabwo uzakoresha ububasha wahawe mu nyungu zawe bwite bivuze iki aho rero niho hagoranye kenshi mu bikorwa abenshi mu ntege nke sinzi ko hari intege nke zumvikana ko hari abantu bagira intege nke bikumvikana wakora ikosa ariko ibindi hari ubwo ababikora bibwira ko ahubwo ari intege nyinshi bagize barusha abandi
Amakuru uyu munsi naha tuyasoreje mwakoze abayakurikiye kuri micro ndi Jean Claude muri ndahabi hani pari muri studio ya kane ya radio y'urumuri naho watugejejeho ibiganiro uyu munsi akaba yabaye ku bugenzuzi n'ikoranabuhanga na Aloyzi Simpunga ku cicaro gikuru cya radio y'urumuri mu Bubiligi. Turagushimiye Aloyzi kubw'iyo mirimo yose. Nshuti muduteze amatwi bakunzi ba radio y'urumuri mwese weekend nziza.